Ni karibu cyane muri kumwe nanjye Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere uje hano mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo kugira ngo rusenyuke. Ndagushimira cyane niba duhorana kandi niba uri mushyashya ntugende utabaye umwe mu bantu bakurikirana ibiganiro mbagezaho. Uyu munsi rero wowe musore ndashaka kugira ngo uhereze amagambo cyangwa se ibibazo ushobora gukoresha muri makeya byagufasha mu gutangira ikiganiro n'umukobwa. Birashoboka yuko bikugora cyane kuba watangira ikiganiro mu gihe ubonye wa mukobwa mwiza ukabona birakugoye cyane ukabona uti ndavuga iki mu by'ukuri cyatuma uyu mukobwa anyiyumvamo. Uyu munsi rero nabateguriye ibibazo mu by'ukuri byagufasha mu gutuma uyu mukobwa ahishurirwa yuko umufitiye amarangamutima kandi mu byo wamubaza byose birashobora kumuhindura bigatuma agukunda bitewe nuko amagambo muvuga akenshi niyo atuma twumva turi special dukumva yuko tubakunze. Ibi video yose kugira irangiye kuko ibibazo byanyuma byo ni bimwe birerekeza hahandi mu ndiba y'umutima we bituma agukunda kurushaho. Watangira umubaza uti mu buzima bwa buri munsi ukunda iki, sibyo? Iki ni ikibazo cyiza kimwereka yuko umwitayeho, kimwereka yuko mu by'ukuri ushaka kugira ngo umusobanukirwe umumenye neza. Mu gihe yicaye akagusobanura buri kintu cyose kimugwa neza cyangwa se kimunezeza, ni ibanga rikomeye cyane mu gutuma mu by'ukuri wegukana umutima w'uyu mukobwa. Ikibazo cya kabiri ahangaha udakwiye kwirengagiza kugira ngo utaza guta umwanya wawe, ni byiza yuko usobanukirwa hakiri kare mbere yuko ibintu bigera kure cyane. Wamubaza uti ese uyu mubano wacu waba ubona gute, ese waba uri tayari yo kwinjira mu rukundo nanjye cyangwa se twaba turi kwiganirira ibintu bisanzwe. Iki ni ikibazo cyiza mu gihe ukibajije umukobwa, mu by'ukuri bizagufasha gusobanukirwa niba umukobwa ibintu bimurimo cyangwa se mu by'ukuri afite undi. Ibi byose bigatuma mu by'ukuri usavinga umwanya wawe aho kugira ngo wirirwe wirukanka ku muntu utazi mu by'ukuri ibyo urimo. Ikindi kibazo ahangaha wamubaza uti ni izihe nzozi ufite z'akazi ushobora kuzakora mu bihe biri kuza, cyangwa se niba ufite akazi kano kanya ese niko kazi wifuza mu buzima bwa buri munsi, cyangwa ufite ikindi kintu muri makeya wifuza kuzakora mu buzima. Ibi bizaguhishurira kenshi uburyo atekereza inzozi ze, icyo ashaka kugira ngo azabeho mu buzima bwa buri munsi. Niba murimo muraganira kano kanya ari gukora akazi atishimiye, azakwereka plani ze, akwereke ati mu by'ukuri ikinshimisha cyane ni ukubona peut-être nkoze muri biro runaka cyangwa se ngize business zanjye ku giti cyanjye. Ibi rero bizagufashe mu by'ukuri kumutera inkunga mu bitugu kugira ngo agere kuri izo nzozi. So ni ikibazo utakwiye kwirengagiza, tekereza. Ikindi kibazo ahangaha wamubaza uti ese ukunda guteka? Niba ukunda guteka, ni ibihe biryo iyo ubitetse mu by'ukuri wumva unezerewe cyane? Umukobwa wese iyo umubajije iki kibazo mu by'ukuri aranezerwa cyane kuko umutwe we atangira kwibaza ati ah, urimo urambaza ikibazo, maybe urimo uratekereza umunsi tuzabana, nikiye ni iyihe ndyo nzagutekera mu by'ukuri izakunyura. So azagenda kubyire ya specialite afite mu guteka igusobanure neza kandi wumve unyuzwe, wumve uvuga uti I can't wait kuba narya kuri ibyo biryo byawe. Yes, iki kibazo rero ni cyiza cyane. Ikindi kibazo ahangaha wamubaza uti ni ikihe kintu waba utunze ukunda cyane kurusha ibindi byose? So kumubajije ikibazo nk'iki ngiki mu by'ukuri bizagusobanurira ibintu ashyira imbere cyane, ibintu bimunezeza. Birashoboka yuko yakubwira ati mu bintu ntunze byose amaherena yanjye nicyo kintu nkunda cyane, cyangwa se imyambaro yanjye. You know, mu gihe ufite gahunda yo kujya nko kuri ku isoko mugurira akantu, uhita umenya ni ikihe kintu muri make ashobora kuba akunda, byaba ari make up, byaba se ari isakoshi, byaba se ari parfait. You know, akubwira ikiri ku mutima nawe bitewe n'iki kibazo umubajije. Ikindi ahangaha wamubaza uti ese muri weekend ukunda kuba urimo urakora iki? Iki ni ikibazo kiza nacyo ukwiye kubaza mu by'ukuri bigufasha gutuma ikiganiro kiryoha cyane, ndetse bikanaguhishurira muri make gahunda ye ubwo uko ibihagaze muri weekend. Niba nawe wagerageza ukae
ukanyereza ugashakisha umwanya watuma muhura muri iyo weekend niba kubyira ati muri weekend nkunda kuba njya kureba sinema cyangwa se nkunda kujya gukora sport you know wewe uragerageza ukamubaza iki kibazo kugira ngo urebe yuko azaba afite umwanya muri cyagihe noneho muri ya weekend ugapanga utese dushobora guhura weekend itaha warangije kumenya gahunda ze biragufasha cyane mu gutuma mu byukuri muhuza cyangwa se ukamusanga aho ari ibaze yakubyiye ati ndi mu rugo you know weekend mba nicaye mu rugo nta kintu mba ndi gukora akenshi mba ndirebera nka filme you know uramubaza utese naza tukaba turi gucilinga tureba filme hamwe urumva ko hari ikibazo cyiza cyane cyo kubaza aho ngaho ikindi kibazo aha ngaho wamubaza uti mu myaka itanu uribona hehe iki ni kibazo cyiza kuko gihita kikwereka vision y'umukobwa imeze gute inzozi ze ni ikihe kintu afite muri plan you know bikwereka byinshi cyane mu bintu yarafite ari guteganya kuzakora ukamenya uwo mushinga we muri makeya so icyo ni kibazo kiza muri makeya bizagufasha mu kumenya uti plan y'umukobwa turimo turakundana ihagaze gute ikibazo cy'indahanga udakwiye kwirengagiza nuko ushobora kumubaza uti ese usengera hehe ese birashoboka yuko niba ukundanye n'umuntu mudahuje itorero cyangwa se mudahuje ukwemera birashoboka yuko mwakomezanya usanga abasore benshi birengagiza cyane kubaza iki kibazo kandi mu byukuri kiri très important cyane bitewe nuko sinzi niba bishoboka kuba wabana n'umuntu mudahuje ukwemera akenshi usanga muri fitire bisa nkaho bizana ibibazo kuko umwe niba ari guca hano undi agaca hano urabona yuko imyizerere ntago ari imwe so ni byiza yuko ubaza iki kibazo mu gihe urimo uraganiriza umukobwa kugira ngo ubashe kumenya mu byukuri yuko mufite inzira imwe cyangwa se mu byumva kimwe kuko hari igihe ushaka umuntu mu byukuri akemera agahindura itorero ukabona ibintu bibaye neza nta ngorane zibayeho so utazibagirwa rero n'umunsi umwe kubaza umukobwa iki kibazo kugira ngo bigufashe mu byukuri mu gihe urukundo rwanyu rukomeje uzamenye uburyo muhagaze mwembi ikindi kibazo ahangaha wamubaza uti nuwuhe muntu muri makeya ufata nk'icyitegererezo mu buzima bwawe iki ni ikintu cyiza cyane kizagufasha mu gutuma usobanukirwa mu byukuri icyo uwo mukobwa ariwe kuko iyo atangiye kukubwira ati ngewe umuntu mfatiraho urugero mu byukuri nk'umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa perezida wa repubulika mu byukuri iyo mbona ibikorwa akora cyangwa se uburyo akunda abantu numva yuko nanjye nakura meze nk'uwo muntu so urumva rero yuko kuba wamubaza icyo kibazo ni cyiza cyane kugira ngo ubashe kumenya mu byukuri umuntu afatiraho urugero mu gutuma aba uwo ariwe ikindi kibazo ahanga wamubaza uti ni ikihe kintu witegereza cyane ku muntu ushobora kuba ukundana nawe ni ikihe kintu waba wifuza kuba uwo muntu yaba yujuje cyangwa se abateye iki ni ikibazo cyiza kuko umukobwa azicara muri makeya akubwira buri kintu cyose kalite zose aba yifuza mu kubona umuntu bashobora kuba bakundana aha rero bizagufasha kumenya uti ese mpagaze hehe ese ibi bintu ambyiye mu byukuri naba mbyujuje cyangwa se naba ndi capable yuko nagendera kuri biriya bintu avuze kugira ngo hari you know mwegukane iki ni kibazo cyiza rero kugira ngo kigufashe wowe nawe kumenya niba mwujuje ibintu mwembi bihwanye kugira ngo komezanye kuko ntushaka kubana n'umuntu mu byukuri mudafite kalite zijya gusa niba ukora iki kintu ubona yuko kibangamiye mugenzi wawe ni nayo mpamvu ukubaza iki kibazo urabanza ukamenya uti ese kiriya kintu yavuze mu byukuri nabanyujuje icyo rero ni ikibazo cyiza ukwiye kubaza mu byukuri kugira ngo ubashe kumenya yuko mwembi muri kumunzani umwe ikindi kibazo ahangaha wamubaza uti ni ikihe kintu uha agaciro cyane mu rukundo
Iki ni kibazo kiza kuko kizagufasha cyane mu kuba wasobanukirwa agaciro uyu mukobwa yibonamo mu rukundo, sibyo? Niba akeneye yuko umuntu bakundana mu byukuri amufata muri ubu buryo, cyangwa se urukundo nyakuri rugomba kuba muri ubu buryo ubu n'ubu, ntagubeshya, uri umuntu w'umunyangamugayo, uri umuntu mu byukuri ukorera kuri gahunda, ibyo uvuze ubishyira mu bikorwa. So ibi bizagufasha gusobanukirwa neza uburyo uyu mukobwa abona urukundo nyakuri rwuzuye uko rugomba kuba rwitwararika. Ikibazo cya nyuma ahangaha wamubaza uti: maje kuganiriza ibintu byinshi cyane, maje kukubaza ibintu byinshi, ariko ndifuza nawe kugira ngo ugire icyumbaza, ni ikihe kintu wifuza kugira ngo umenye kuri njyewe? Yes, urabona yuko umuhaye opportunity, meme si wamubajije ibibazo byinshi ariko birangiye neza, kuko nawe umuhaye iyo chance yuko yakubaza nawe, kandi ukaba uri tayari yuko wafungura umutima wawe ukamubwiza ikiri kumu tima wawe mu byukuri, ukuri kose ukakumubwira nkuko nawe amaje kubikubwira, sibyo? Ibi bibazo ushobora kubibaza face to face, cyangwa se ukabimubaza muri text message ukamubwira uti ndashaka ko tuganira, you know, akabazo kandi nizere yuko wanditse ibi bibazo byose nabahaye kugira ngo bigufashe, kugira ngo nujya kumubaza urebe ikibazo umubajije, urebe uburyo bivugaho, kugira ngo mu byukuri ikiganiro cyanyu gikomere cyane. Niba wagiraga ikibazo cyo kuba watangira ikiganiro, mu byukuri ibibazo byose mbahaye ni ibibazo bizagufasha cyane mu kuba watuma ikiganiro cyanyu gikomeza, haba kuri text message uri kumubaza, cyangwa se byaba biri face to face. Yes, ukaba uvuga uti ya ndamubaza ikibazo kimwe ku kindi kugira ngo mbashe kumusobanukirwa neza, ndetse bimfashe no kumenya yuko mu by'ukuri mwiyegereje nk'uko mbyifuza, ndebe yuko urukundo rwacu rwakomera cyangwa se ashobora no kuruma kano kanya. Yes, nibyo ibibazo rero nari mbafitiye uyu munsi, nizera yuko hari uwo birafasha. Niba ukunze iyi video rero, pereza thumbs up, reka turebe yuko twagera nibura kuri likes zigeze kuri 500. Ikindi kora share n'abantu b'inshuti zawe kugira ngo iyi video ifashe abantu benshi bahura n'ikibazo cyo gutangira ikiganiro iyo bari kuganiriza abakobwa. Turi kumwe rero, Imana ibakomeze cyane aho muri hose. Ciao, bye bye.